Hari igihe babona umwana wipfayonza yerekana ubumenyi buke burimo n'ubunebwe bwinshi bati bamureze bajeyi. Babona uwigize kasha k'intabwirwa adakozwe ibyo kugirwa inama bati yigize sityori. Naho babona abahanganye rwabuze gica bati bazakizwa na mbuga. Ese izo mvugo uzizi inkomoko? Duhere ku mvugo yarezwe bajeyi. Uyu mugani baca ngo yarezwe bajeyi wakomotse kuri bajeyi ba Sharangabo rya Rujugira rwa Mazimpaka ahahinga umwaka w'1700. Bawuciyo babonye umwana cyangwa se n'umuntu mukuru wipfayonza Gitesi na Kinebwe nibwo bamuvuga bamukwena ngo yarezwe bajeyi. Bajeyi wasize uyu mugani yari umukobwa wa Sharangabo akaba umwuzukuru w'umwami Kirima wa kabiri Rujugira, bityo akaba umwuzukuruza w'umwami Yuhi wa gatatu Mazimpaka. Reka twinjire mu mateka. Umwami Yuhi wa gatatu Mazimpaka wari utuye ku ijuru rya Kamonyi, bajyaga bamuteranya n'abana be bituma bahiga arabahihibikanya kugeza ubwo yishe uwitwa Musigwa yakundaga cyane. Amaze kumwica yigunga mu nzu iminsi itatu nibwo yasohokanye igisigo cyitwa Singikunda ukundi. Musigwa amaze kubigwamo, uwitwa Rujugira nawe agira amakuba yica imfizi ya se yitwaga Rushya. Yibutse ko Mazimpaka yahimbye igisigo cyitwa Singikunda ukundi, abona ko atamuhonoka aracika acikira i Bugesera. Icyo gihe bwari bukiri igihugu cyigenga. Mu gucika yahunganye n'umugore we Kalira. Icyo gihe bari bafitanye utwana tubiri tw'indahekana, Murikanwa w'umukobwa na Sharangabo w'umuhungu. Baragenda bageze i Bugesera baracyeza barakirwa biberayo bagubwa neza. Iminsi yarahise indi irataha, umwami Yuhi Mazimpaka yibuka ibyo kuraga ingoma atuma kuri Rujugira ngo abunduke aza muzungure. Aha nka kwibutsa ko guhunga kw'abami cyangwa ibikomangoma babyitaga kubunda. Rujugira wari uzi se n'amakaburo ye yanga kubyemera kuko yakekaga ko amuresaresa ngo abone uko amwica. Hagati aho Mazimpaka yaratanze azungurwa n'umuhungu we Karemera Rwaka, ariko aza kurwara ijisho. Abiru bemeza ko ingoma imurashe, nawe yemera kuyirekura. Karemera amaze kurekura ingoma, abiru bacura inama yo kujya kwiba umugore wa Rujugira Kalira, bati nagera mu Rwanda akiyumvira imvaho azatuma ku mugabo we amwizeze akunda agaruke. Baragenda bazana Kalira n'abana be rwihishwa, Rujugira atabizi. Bamugejeje ku Kamonyi bacura indi nama yo kumwubakira kure yaho, bamujyana ku kivumu cya Mpushi na Nyeringa hariya mu marembo y'umujyi wa Muhanga uturutse i Kigali. Noneho batuma kuri Rujugira bamusobanurira uko ibintu bimeze. Icyo gihe kandi mu Rwanda guhungana n'umugore cyangwa imbwa byari kizira. Bavugaga ko umugore ari uw'ibwami, imbwa ikaba ishumi y'ibwami. Uwabaga yaracikanye umugore cyangwa imbwa nyuma agacikuka, umugore we yamutaga iyo imbwa akayica akabona kugaruka mu Rwanda. Niyo mpamvu mbere yuko Kirima yimikwa Kalira yanyweshejwe, ariko bikorwa n'abiru rwihishwa. Kirima amaze kwima abaza aho umugore we n'abana bari, bamwerurira ko yapfuye, naho abana bakaba bari ku kivumu cya Mpushi. Arumirwa arababara cyane, nibwo avuze ijambo ry'agahinda ryahindutse umugani ati nta byera ngo de iyo nima Karinga ndi kumwe na Kalira. Nuko atumiza abana be bombi Murikanwa na Sharangabo, abubakira urugo rw'imbonera nk'aho yarwubakiye nyina wabo yakundaga cyane. Abaha n'ibihe byo kurarirwa, igihe cyagera akaza muri urwo rugo yabubakiye akarumaramo iminsi rutiyo yamaraga mu zindi ngo ze, abakundwa akaza mu kigwi cya Kalira. Sharangabo amaze kuba umusore, Murikanwa nawe amaze kuba inkumi, Sharangabo baramushakira ararongora abyara umwana w'umukobwa bamwita Bajeyi. Amaze kuba inkumi, sekuru Rujugira amushyingira Rugira rwa Semakamba ya Busikete, uyu mukurambere w'abasikete. Rugira atahirira kwa Rujugira. Igihe cyo gutaha kigeze, Rujugira bahumurera n'ubugoyi h'ibirongoranwa. Rugira na Bajeyi bamaze kugera mu butware bwabo, Bajeyi ayoberwa iby'urugo n'imirimo yerekeye abagore bakize gitware. Bimaze kumuyobera, inkuru igera kuri sekuru. Atumiza Rugira, ariko Rugira atinya kumubwira ubupfayongo bw'umwuzukuru we. Noneho Rujugira yitumirira Bajeyi ubwe, ahageze amufatiraho yoherereza Rugira undi mwuzukuru we witwaga Nyamashaza aba inshumbushanyo ya Bajeyi. Bajeyi agumaho arandagara cyane, rubanda bakajya bamukwena bamufatiraho imvugo. Babona umwana wibuze uburyo yipfayonza Gitesi cyane w'umukobwa, bati nyagucwa ugiye kwigira ka Bajeyi yananirana
bati mwene naka ni mumureke yarezwe bajeyi kuko bamutetesheje akaba umuntu utazi ururo n'icyatsi akaba jeyi basharangabo kurera bajeyi rero bikaba gutetesha umwana agapfayonga uretse rero abari rwa bajeyi hari nabigira indakoreka bakigira sitori byose waruzi inkomoko yabyo uyu mugani baca ngo yigize sitori bawuciyo babonye umuntu wese wigize umushirasoni kabuhariwe akigira ikinani muri byose nibwo bagira bati uno mwana cyangwa se uno muntu yigize sitori byakomotse kuri sitori w'inyagahanga muri byumba ubuhasigaye hitwa gicumbi ahagana mu mwaka w'1600 uti byagenze bite sitori yabyirukiye ku cyuru cya byumba ubuhitwa gicumbi ku ngoma y'umwami Mutara wa mbere Semugeshi abyiruka akunda umuhigo cyane bituma b'umuhigi w'umukogoto akica inyamaswa z'ishyamba ndetse ntakangwe n'iz'inkazi nk'intare ingwe imbogo n'izindi abandi bahigi baza kumurarika ngo bazajyane guhiga akabakabukana akabishongoraho ngo ntibazi kurasa ati nzijyana n'umuheto wanjye umugore we yamugira inama yo gufatanya n'abandi kuko nta mugabo umwe sitora akamutwama ngo aho ntugira ngo nanjye ndi nka bamwe mupfa kwita abahigi sitora kiyemera kiyumva aturetse no kujyana umuheto naho najyana inkoni yanjye nta nyamaswa yampagarara imbere umugore atererayo utwatsi aturambone ariko bimwanga mu nda buke yashaka inzoga ayijyana ku cyuru kwa sebukwe ni ukuvuga kwa se wa sitori ageze yabwira sebukwe ati dawe iyi nzoga nkuzaniye niyo kugira ngo uzampanire umuhungu wawe yarananiye yihaye kujya ahiga mu ishyamba rya Nyagahanga wenyine kandi muzi uko rimeze ati ndetse n'abandi bahigi baramuraritse arabirukana ngo niwe uzi umuheto wenyine nyine batirimuka nagira ngo mwumvishe ukuri kwabo akantwama akandaza ku nkeke ankoba sebukora musubiza ati genda nyuma y'imitaga itatu ubwo ni iminsi itatu nzaza kubaza icyo kiroge uko kigize ya minsi ishize umukambwe afata urugendo ajya Nyagahanga w'umuhungu we ageze yasanga sitori yagiye guhiga wenyine nimugoroba ahigukana ingwe yishe asanga se yicaye iwe amwereka umuhigo amaze kwicara isaramubaza ati mbese kujuru umwe abandi mwahiganye bari hehe sitori ati ntabwo njya mpigana n'abandi mpiga jyenyine satese mwana wanjye niba uri n'umukogoto harya urasoruhinyiro ntiyarengera uzi kwinjiza sitori ataho nabereye sindahigana n'abandi sararakara ati nkabona n'umugore wawe yaraguhannye ukamunanira koko wigize intarikozwa ati harya ngo wica ingwe sha hari ubwo urutoni urunguru ruzakwihererana ubure kivurira umusaza arara ataraye bukeye azinduka yitahira amaze gutaha muka sitori asigara mu mazi abira kuko yareze umugabo we kuri sebukwe sitori arabisha abwira umugore ati ubu ngiye mu ishyamba kandi sinjyana umuheto ndajyana icumu n'inkoni yanjye nkuzanira intare ariko nimara kuyikwereka wiyimbire noyayo nuko aturumbukana icumu n'umujinya wica inka ubwo hari ku kagoroba ageze mu ishyamba ajya ku nama ibyo mwita kwituma mu rucucu rwari munsi y'inzira agisutama urukwavu rumuturumbuka munsi yiterera hejuru agira igihunga aragwaguza yishita ku icumu rye ryari rimushinze imbere rimwahuranya umutima arahwera azimira atyo azize guhinyura y'abakuru kuva ubwo rero rubanda bibuka uko yajyaga ananira abamuhana ntakangwe n'inyamaswa z'inkazi bakurizaho bavuga ko umuntu wese wananiranye mu mico akigira intabikangwa yigize sitori kwigira sitori ni ukunanirana mu mico mu mibanire n'abandi uretse abigira sitori hari n'abashyamirana bagahangana rukabura gica kugeza ubwo rubanda beguka bati bazakizwa na mbuga byose waruzaho byakomotse bazakizwa na mbuga cyangwa se barakizwa na mbuga ni umugani baca iyo babonye abaziranye basizanira ikintu rukabura gica bagakiranurwa n'ingobotsi itari nyirandakuzi wakomotse ku mugabo wo mu Bwanacyambwe ariyo Kigali y'ubu witwaga Mbuga ahahinga umwaka w'1500 ubwo hari ku ngoma ya Yuhi wa kabiri Gahima hariho abagabo babiri bangana urunuka bakaba bagaragu ba Mudende watwariraga Gahima ubuhanga bwose n'ingabo zitwaga inzirabwoba umugabo umwe yitwaga Senkarishya undi akitwa Rutanga urwango rwabo rugakomoka ku ngabano z'ibikingi bahawe na Shebuja Mudende bajya kumuburanira akababuza kuragira aho bapfa ngo kugeza igihe azazira kubakiranura nuko bibaho bityo haciyeho iminsi Mudende aranyagwa ubuhanga n'inzirabwoba bigabanwa n'uwitwa Ntabwoba amaze kugabana arayobokwa ararabukirwa ararundisha aratwara araganza haciyeho indi minsi Senkarishya ajya kuregera Ntabwoba
ati mudende agitwara na muregeye rutanga kwa ndengera mu gikingi cyanjye nigabaniye anyagwa taradukiranura none nagusabaga ko watuburanisha ukadukiranura ntabwo bamaze kubyumva aramubwira ati genda nzababuranisha numve nyiri gikingi wariwe rutanga byumvise aratanguranwa ajyana inka y'imbyeyi ayitura ntabwoba aramubwira ati byo senkarishya yakuregiye ni ibinyoma atahubwa ibyo akangisha nuko yari umutoni wa mudende ntabwo babwira rutanga ati genda ugumana ahantu hawe ntabwo nteze kuzababuranisha ati niyongera kukundegera nzajya mwihorera ruswa mu Rwanda ni karande bayitaga inti hashize iminsi senkarishya yongera kwibutsa ntabwoba ati ko nakuregeye rutanga kuko ndengera ukambwira kuzatuburanisha ngategereza nkaburishweshwe none bizamera bite ntabwo barabyumva aramwihorera senkarishya abonye ko ntabwoba amwirengagije kandi akubitiyeho no kumenya ko rutanga yatambitse inti ararakara ati nzajya ibwami arahaguruka n'ibwami senkarishya arashogoshera n'ibwami ageze yabwira umwami Yuhi Gahima amagambo yo kwishingana Gahima abaza senkarishya ati mbese uwo mugabo uvuga ko akurusha ubutoni kuri ntabwoba akurusha n'amaboko mu muryango senkarishya toya undati noneho rero uzamutere mu Rwane n'umuneshi uzahatware ndetse n'ibyo yarasanganywe kandi naza kukundegera nzamutsindisha senkarishya amaze kubona iyo nkunga atahayishimye ageze wibuhanga akoranya be n'amacuti n'abagaragu be abatekerereza yavanye ibwami ati none nimuntize umurindi dutere rutanga ntibazi yaza bagera ingabo hagati aho rutanga nawe aba yabimenye nabe n'abagaragu be nuko senkarishya n'ingabo ze batera rutanga induru barayidehera urugamba ruranzikana barahiriburana rubura gica haba icyorezo impande zombi rubanda rundi rutari mu bice byombi bagomya kubirebera ngo bakarwana ku manywa bwakwira abasigaye bagataha bwacya bakazinduka bemveka bagira batyo buri jo ukwezi baguhirika nta uratsinda undi bimaze kurambirana umugabo witwaga Mbuga w'umutware mu Bwanacyambwe ariko rajya mu Bwana Mukari agendereye ntabwoba ngo yari inshuti ye magara atungutse buhanga ku musozi wa Gakoma muhahoza ari komine Muyaga ubuhabarizwa muri Gisagara Gakomiyo ukaba ari wo musozi senkari na rutanga bari batuye kandi bapfa imbibe nuko Mbuga asanga barwana intumbi n'inkomera ari zose ku mpande zombi abaza baho ati biriya bintu ni bwoko ki bati ni abantu barwanira ibikingi byabo atese batwarwa nande bati ni ntabwoba Mbuga yumvise ko abo barwanyi ari ingabo z'inshuti ye ntabwoba aribaza ati ntabwoba uyugabanyejo bundi none igihugu cye kikaba kicana ibwami nibabimenya ntibizamukorera ishyano ntiyazuyaza abwira ingabo ze ati ni mubiraremo mu barwanyi impande zombi ingabo za Mbuga zihera ko ziroha mu ngamba zirasa impande zombi zitera amacumu ingamba zireguka zirahunga bamaze gutandukana Mbuga ajya kwa ntabwoba baramutonganya cyane bahamagaza senkarishya na rutanga Mbuga ati ngaho baburanishe twumva urubanza rwabo baraburana senkarishya atsinda rutanga uruhenu nuko abo bagabo bombi bari bashyamiranye bakizwa na Mbuga batyo watumye baburana amaze gukiranura urugamba rw'ingabo zabo rwari rwarabuze gica niyo mpamvu y'abantu banganya urunuka cyangwa se bajya impaka z'urudaca abandi bavuga ngo ibyabo ni mu byihorere bizakizwa na Mbuga cyangwa ngo urubanza rwabo rurakizwa na Mbuga gukizwa na Mbuga si ukurwana ngo abantu barinde bakiranurwa nuko umwe akubise undi hasi ku Mbuga ahubwo gukizwa na Mbuga ni ugukiranurwa n'ingobotsi abarahurana muriro ni ukuvuga abaturanyi begutse